Yesuna ashimwe cyane bwoko bw'Imana nongeye kubasuhuza kandi bifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe twongeye gushimira data wa twese duhaye umwanya muzo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro hari ibyiringiro mukagezweho nange inezo cyane dushimiye Imana duhaye umwanya mwiza w'umugisha kongera kuba imbere yayo n'iby'agaciro ndetse n'umugisha ukomeye twongeye kugirirwa Uwiteka naberwe icyubahiro reka rero tubanze dusenge hanyuma ndetse tuganira ijambo ry'Imana Mana yacu Mana igira neza tugushimiye kuri mwiza nuhimbazwe kuko imigambi yawe ari myiza ku buzima bwacu uhora utugirira neza uko bwije nuko bukeye mwami nushimwe kandi nuhabwe icyubahiro mukunzi mwiza tugushimiye kandi n'uyu mwanya twongeye kubona mwami kugira ngo tubashe kuba imbere kugira ngo twumve ijambo ryawe nukuri reka wongere tugire neza twongere twakire ubuzima biciye mu ijambo ryawe nange reka mpinduke mikoro yawe byiringiro bizima hanyuma uze ukoreshe iby'ubutware mu izina rya Yesu urakoze rero ngaho ushima kandi uhimbazwe muri byose bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo amen muri kino kiganiro reka dusome ijambo ry'Imana riboneka muri Zaburi ya 26 turaza kuba dusoma umurongo wa 11 umurongo wa 11 uravuga ngo ariko jyeweho gukiranuka kwanjye niko nzagenderamo ucungure umbabarire twongeye dusome umurongo uravuze ngo ariko jyeweho gukiranuka kwanjye niko nzagenderamo ucungure umbabarire twongeye dusome muri Zaburi ya 27 dusome umurongo wa 13 uravuga ngo mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza ku Uwiteka mwisi yababaho uyu murongo urongera uvuga ngo mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza kuwiteka mwisi yababaho Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro kubwira ijambo dukomeje kugana kunda gutumaze nzi tuganira ivuga amahame agenga umukristo turacyarebera hamwe ihame rya gatatu kugitwa kwizera no gukiranuka Imana yacu nishimwe cyane kwizera no gukiranuka ndi turabikeneye cyane ni intwaro dukeneye mu buzima bwacu bwa Gikristo ndetse ni intwaro ziri ngombwa cyane muri uru rugendo kugira ngo tubashe kurusoza amahoro no kuvuga ngo ukwiriye gukiranuka nkwiriye gukiranuka kandi dukwiriye kwizera Imana kugira ngo tubashe kuba abanezeza Imana amagambo dusomye muri Zaburi ya 26 umurongo wa 11 atubwiye ngo ariko jyeweho gukiranuka kwanjye niko nzagenderamo ucungura umbabarire Imana yacu nihimbazwe cyane dukwiriye gukomeza gukiranuka gukiranukira Imana aho twaba turi hose kuko gukiranuka ntago bigira ahantu birangirira tukiri mu isi tugomba gukiranukira Imana tugomba gukiranukira Imana mu gitondo tugomba gukiranukira Imana ku mugoroba tugomba gukiranukira Imana igihe cyose naho turi hose ndetse n'ibyo twahura nabyo kubera yuko burya kenshi ibintu bituma abantu babasha gutandukana n'Imana cyangwa se ntibazeze Imana ni ibigeragezo bahura nabyo cyangwa se n'intambara bacamo ariko mwibuke neza yuko burya umugaragu w'Imana Yobu yabaye muri ibyo bihe abamo akiranukira Imana ndetse ikintu ishimira Imana no kuburyo yemeye kwigeragezwa bitugeraho hari ibintu byiza ibitegura ku buzima bwacu kugira ngo ibya kabiri bize biruta ibya mbere kandi magambo ni kuvuga ngo niba Imana yemeye ko hari ikintu nakuhura nacyo ugomba kumenya neza yuko hari ikintu kidasanzwe Imana igiye gukora ku buzima bwawe rero aho hari tugize muri ibyo gusanga Satani akunda kutwibagiza gukiranuka tukavuga ko Imana twibagiwe tukavuga ko Imana itari kumwe natwe tukavuga ko Imana yatubeshye ariko ntabwo Imana ibeshya Imana yacu ni nyakuri ibihe byose bene data dukwiriye gukiranukira Imana uko byagenda kose kugira ngo tuzitwe intwari impamvu tuvuga Shadraka kana Meshaki na Abednego nuko babaye intwari babasha gukiranukira Imana kugeza ubwo bageze no muriro bakomeza gukiranukira Imana impamvu tuvuga Yobu nuko yakiranukira Imana kugeza urugamba rurangiye ubwo Satani yari amusabye rero nako dukwiye gukiranuka nkuko hano Dawidi arimo agerageza kubihamya avuga ngo ariko jyewe gukiranuka kwanjye niko nzagendera dukwiye gukomeza gukiranukira Imana ibyo twahura nabyo byose kugira ngo bimenyekane neza yuko twakijijwe twakiriye Kristo kandi mwibuke neza yuko na Kristo tufatire icyitegererezo akigera mu isi nawe yaraje akomeza gukiranuka kugeza isi ayivuyemo Imana yacu nihimbazwe cyane rero dukwiye kumwigana tukamwigiraho kuko niyo cyitegererezo dufite kandi Imana ishimwe ko ntabwo turi twenyine hari umufasha dufite ari we Mwuka Wera ajya abasha kutuganiriza kugira ngo buri munsi tubashe kunesha ibyo twahura nabyo Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro andi magambo dusomye muri Zaburi ya 27 umurongo wa 13 havuze ngo mba nararabye iyo ntizera ko nzarebera kugira neza ku Uwiteka mu isi yababaho igihe cyose utizera Imana hari ibintu utazabona mu buzima bwawe busanzwe ariko iyo umaze gufata umwanzuro wo kwizera Imana hari ibintu bidasanzwe kandi wongera kubona mu buzima bwawe bitewe nuko wafashe cyangwa se wizeye Imana Bibiliya irambwira ngo uko tuzafata Imana niko izatubera Imana nuyibona ko ari Imana ishoboye byose izakubera Imana ishoboye byose bivuga ngo nuyizera nk'Imana ishoboye bimwe izakubera nk'Imana ishoboye bimwe nuyizera nk'Imana idafite imbaraga izakugaragara nk'Imana idafite imbaraga ariko icyo dukwiye nuko turushaho kwizera kugira ngo tubashe kubona ibyiza tubashe kubona umugisha Imana duteguriye mu buzima bwacu tukiri hano mu isi Imana yacu nihimbazwe cyane nkuko hano Dawidi yari mu hamya avuga ngo mba nararabye nuvuga ngo yatizera hari ibintu atari kubona mu buzima bwe ariko we yafashe umwanzuro wo kwizera Imana
kugeza igihe Imana asohoje ibyo yavuze ku buzima bwiwe. Imana cyo ni himbazo cyane. Bene data, reka turusheho gukiranukira Imana kandi dukomeze tugendere mu gukiranuka, ndetse kirenze kuri ibyo dukomeze twizere Imana aho turi hose, uko byaba bimeze kose dukomeze twizere Imana, kuko nta kabuza uko ibyiza Imana yaduteguriye birahari kandi tugomba kubibona. Na Yesu yaravuze ngo mukiri mu isi muzakubirwa inshuro ijana. Imana cyo ni himbazo cyane, bivuga ngo ntabwo Imana ishobora kubeshya na rimwe, ahubwo ni Imana ivuga yamara kuvuga igasoza icyo yavuze. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro kubwiriye ijambo twumvise muri kano kanya. Imana cyo nishimwe cyane. Reka rero n'ubundi dusenge Imana kubwira ijambo, ariko nkwinginga mwene data kugira ngo muri kano kanya umaze kumva rino jambo cyangwa se urimo rino jambo, urusheho kwizera Imana, urusheho gukiranukira Imana, urugamba rwose uzahura narwo ntirugutere ubwoba. Umenye neza yuko hari umugisha udasanzwe, hari ikintu kidasanzwe Imana igiye gukora mu buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo gukora n'ikigeragezo kwawe, Imana ibikwizeye. Haleluya. Imana ibigufitiye icyizere, ivuga ati reka uyu munsi cyangwa se uyu mwanya, reka uyu munsi mukishe muri kino kigeragezo cyangwa se muri iyi nzira, kugira ngo mbashe gusohoza icyo navuze ku buzima bwe. Mu yandi magambo, ikigeragezo ni wo muryango ubasha kukwinjiza mu gisubizo, cyangwa se ni wo ubasha kukwinjiza mu masezerano yacu. Rero reka bingige mvuga ngo reka turusheho gukiranukira Imana aho turi hose, kandi tugendere mu gukiranuka, ndetse dukomeze twizere Imana uko byaba bimeze kose. Nta kabuza Imana izatugirira neza. Uwiteka nashimwe kandi nahabwe icyubahiro. Reka rero dusenge Imana n'ubundi bw'iri jambo nkuko arushaho kudusobanurira birambuye, kandi kuko ari uburyo ubasha gusobanura kandi agasobanura uko bikwiriye. Mana yacu kandi Mana igereza, ndagushimiye kubwira ijambo rumwe duhaye muri kano kanya. Reka buri muntu wese uryumvise, Mana nziza umugirire neza kandi umubere byose mu izina rya Yesu. Ndetse ndasenze kugira ngo udushoboze gukiranukira ibihe byose twaba turimo, aho twaba turi hose. Mukunzi mwiza, dukomeje kuguhesha icyubahiro. Urakoze, ndagushimiye kuko ubyumvise kandi uko bikoze. Bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mwakoze kukugira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza cyane. Mbifurije umugisha w'Imana, mbifurije kurushaho kunezezwa n'Imana muri byose, mbifurije kurushaho kubona amahoro y'Imana aza mu buzima bwanyu, kandi ndabifuriza kugira ukwezi kwiza kwa 12. Nagira ngo rero mbibutse yuko azwa dufite amasengesho muri kuri wa gatanu, ako nzo dufite amasengesho y'iminsi 3 guhera kwa gatanu kugeza ku cyumweru, n'amasengesho yo gusenga dusengera kuno kwezi turimo, ndetse tunasengera n'umwaka tugiye kwinjiramo. Rero dukomeze dutangire twitegure, kuko gusenga ku Mukristo ni imibereho ndetse n'ubuzima. Kandi ndashimira Imana yuko iyo dusenze Imana igiye ibasha gukora ibintu bikomeye, tukabona kugira neza kwa kuza ku buzima bwacu. Bene data, ndabifuriza kurushaho kugubwa neza muri Kristo, ndetse no kurezwa n'Imana muri byose. Shalom, shalom.